Yes, rubavu gikundira gukora amazi. Adorable sio. Na kintu nshaka kugusobanura kubera ko buri muntu wese abifite uko abyumva. Ariko mwumvise mu magambo make. Yego. Atigeze barushye ubwungu bwawe ngo bajya gushakisha definition ya Google. Slayinge. Mu mwamikazi slaying. Ayo yange ndi singo. Eh rusingo. Eh uri amusore se wano wajya bavuga ati niwe mukundana. Ari muri Kenya naga. Eh ubuno ngo yatari mu Rwanda buri singo. Aho boyfriend mumaze gukundana ni nk'abangaye. Niba yibuka neza. Akandi mari. Ubwo hari abantu twamaranye igihe kirekire hari n'ababibukiye ko. Okay, bose en général rero. Eh, baguhitishijemo cyangwa se bakubwira bati usigaje umunsi umwe ku isi. Wakora iki? Eh, Hello people, nizere ko mumeze fresh, nizere ko mumeze neza cyane. Aho mudukurikirana muri mu bice bitandukanye hirya no hino ku isi ni BigTown TV nitwa Patrick the Entertainer, yitwa Shaddy. Eh umwami kazi, umeze fresh. What's up? For. How are you doing? I'm good. Uvuga icyongereza ariko neza. Tuvuga ikinyarwanda ariko na seba. Nago ikunda. Ako ngako niko nize cyane. Alors ikintu munavuga gafaransa yamara gusubiza koma sava gatabaza kiracitse. Igifaransa urakiza ariko shadi. Chérie, je suis bilingue. Eh. Biterwa na ça dépend. Eh, tu vas bien? Tu vas bien? Et je n'a pas ça bien sûr. On dit plus. Eh. OK, meze neza. Eh, twishimiye kukwakira kuri BigTown TV. Eh, wambaye neza kabisa cyane muri Severant. Braka hasi ya Karate ka fresh. Why is she not very good? It was a chocolate and Yamavara. Okay, eh, hagati ariko n'umwaka watangiye gute na makumyabiri na gatatu. Ah, bon, Mwaka Orange Navy, Mutanjanese. Eh, Orange Navy, Utanjanese. Okay, true, Nibjiza. Eh, no Mwaka of Timizen, I go on. Ah, Nikuzanina, I'm sure Kuzifuga. Kunizangi. Abayetanze ubaye nagushaka tanga chapitre. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Eh mbabazi shad. Mugume muri abets. Eh okay, bayo bagume mu ahonga mu matsiko. Baho mu rujijo bayo. Yeah, yeah. Okay, fresh sana. Eh hanyuma ariko rubavu urayikunda. Yes, rubavu gikundira gukora amazi. Akora amazi, ukunda amazi. Eh, ibintu by'amazi ni ibintu byawe. Ni byanjye, I wish. Eh, akaba ari osiyo. Ariko tufite lack, ntago nabagisa gusa. Ngo ni odoria lack. Eh, okay, ni ifata. Ah, we, umunda amazi cyane. Eh, okay. Eh, se ndani bani ukaneza ni second time utegura igitaramo event irubavu Kigali no kubera iki ho utagiteguriramo amashow. Na lack ba. Na hey, okay. No ngo prefer amazi cyane imbere y'ibindi. Cyane. Eh. Aha no se uri bufite amazi. Cyane. Eh. Amazi. Ya, kuko amazi ni ingira kamaro ku muntu. Eh, amazi ni ubuzima. Yes. Harabona ariko bajye babura amazi, nago uje byumva. Babura amazi? Eh. Uko atashatse. Nakanga murasho ko afite amazi ariko umuntu agira ubuhanga bwo kuyashaka. Eh, shene nago bayakunda amazi. Eh. Nakunye ngunda amazi. Oyi ukundira amazi. Cyane. Ese undi ukunda kurya iki? Ngewe? Mhm. Ah, ngunda local food. Local food na urayi. Ibijumba, imyumbati. Shene buriya tuvuze local food n'ibyo wazana. Ubwo local food yewe kuri ngewe ni sombe wa muciri wacu umuciri se ni local food ngewe ni local food kuri nyamirambo se ugiye kumwumbita muri village oya she mwana wi josi nyami josi nyine na urambwe ngewe local food yani eh eh okay fresh hanyuma icyo kunywa icyo kunywa ça dépend amazi yego amazi naka champagne. Naka champagne. Yeah. Eh, okay. Naka bière. Eh, Shaddy Boo hari ikintu gicuza mu buzima.
Nicuza? Ndacyicuza cyane ariko ntabwo nshobora kubivuga. Nagushaka kubivuga. Cyakosoka? Cyakosoka icyo wicuza? Pardon? Cyakosoka icyo wicuza? Ntabwo ndi kumva. Icyo ngicyo wicuza? Ntabwo cyakongera kubaho? Kuko narabyize. Narize already so. Bishobora kubaho again. Yeah, okay. Ubuzima ubusobanura gute? Ubuzima? Ubuzima na n'ubwunzi definition yabwo kubera ko buhora buhinduka buhora ari kizani. Ugiteguye. Yego. So, ntabwo wagira definition yabwo kubera ko buhora ari kizani utigeze witegura mu buzima bwawe. Ya, na namba usobanura. Yego. Yumvuze sleeping. Abenshi babisobanura mu buryo butandukanye. Umuntu yakibaza ngo bisobanura gute? Nta kintu ushaka kubusobanura kubera ko buri muntu wese abifite uko abyumva. Ariko mwumvishe mu magambo make. Yego. Bakumva umwamikazi slaying. Niwe mwamikazi wabo kandi batigeze barusha ubwonko bwabo ngo bajya gushakisha definition ya Google. Slaying ni umwamikazi slaying. Ibyo birahagije. Birahagije bivuna ubwonko ariko. Yeah. Ok, kuzuza miliyoni yari achievement imeze gute? Kuzuza miliyoni yari followers ni achievement yari imeze gute kuri wowe? Ni ikintu gikomeye kubera ko cyanyeretse abakunzi n'abanzi at the same time. Yego. Bona ko ari abantu bose bankunda. Iyo byose nubwo bashaka kukwanga ariko baba bakurureba sheri. Ibyo nta kintu biba bivuze. As long as berekana bakustokinga, bakakwanga, bakakuvuga nyuma ariko baguha iyo power. So, banyeretse urukundo kandi njye ndabashimira. Urabashimira. Uvugwaho byinshi, imbaraga zo kuba ukomeza gusurvivinga, ukomeza ukagera ku bindi bintu byinshi. Nyamara hari byinshi waragiye uvugwaho bitari byiza, ibiri byo n'ibitari byo. Ariko nyine ukabona ShaddyBoo ntagahinduka kabisa, aracyari wa muntu nyine ukomeza gufightinga. Ibanga ni irihe? Ibanga ni uko njyewe nemera ibyiza gusa. Nakira ibyiza gusa. Kuko nibyo bingirira akamaro. Ni gute se wakira ibibi? Njye nemera ibyiza niyo mpamvu. Ukomeza imbere. Hanyuma tugaruke kuri event. Ni event izaba ryari? Kuri 25 na 26. Abantu b'abakunzi, abantu b'abasingo sinzi ikintu bazaba baje gukora. Nabo bazaza tuzabashakira. Karaka joke. Bivuze ko boyfriend wawe ahari? Arahabaye? Yagiye ndi singo. Uri singo? Uriya musore se wawe wajya wavuga ati niwe mukundana? Ari muri Kenya n'aka. Ubona ngo yatari mu Rwanda buri singo? Oya, Sheri, uriya munsi gusa. Uriya musore. Iminsi ibiri gusa. Iminsi ibiri. Wa gatatu ntuzampamagare. Uzaba wahumbye. Akanti wayitse. Akenshi. Aho boyfriend mumaze gukundana ni nk'abangahe? Niba wibuka neza. Reka mbe mari. Sa depend. Aba ex banjye hari impamvu. Yego. Ubwo hari abantu twamaranye igihe kirekire, hari n'ababibye barambitse. Bakubibye. Umuntu wabibye wa wundi utabara. Wakoze igihe gitoya. Ubwo niba mushaka umubare wowe urambwira. Tuzibare batatu urareba. Bose en general rero. Ni batanu. Noneho muri abo batanu habayeho gutanga amahirwe. Ni bane. Habayeho gutanga amahirwe, ninde mwasubirana muri abo bane? Nta n'umwe. Kurumva aba ex-chef aba yarangiye. Ariko hari abantu nyine akenshi bavuga ngo iyo umuntu mutabyaranye nta kintu kiba cyabaye, ubwo se mwabyaranye? Niyo twabyaranye biba byarangije. Barabyaranye none se what do you expect? Ni ikihe kintu gihari? Noneho dufite abantu babiri. Dufite andi umuntu.
tukongera tukagira na Jules Senore. Ufite umu sister wa uruta inike. Kwiki munegiye umutego bose ko se makunda. No ahubwo nari narasoze ikibazo. Oya. Soka je umbwira amagambo nganga. Nari ngiye kuvuga. Bose ndabakunda. No naguye ari wowe. Ahubwo nemvuze ngo ufite sister wawe wa muhitira monde. No ni kibazo ko bose ndabakunda. So icyo ngicyo nago cyagombye kubazwa. Sorry. Okay. Na kibazo. Okay, Shadi. Baguhitishijemo cyangwa se bakubwira bati usigaje umunsi umwe kwise. Wakora iki? Eshi bwa na suka. Nangwa. Nyarja. Mai. Shot. Nazi kubita. Urumva ngaba hapisi mwese ngababwiye ndabakomeje. Ndakomeje. Ukabwiye uti ndakomeje. Ubuzima kabisa ariko urumva ni fresh kubaho mu buzima iyo urebye ubuzima ubamo ubona aribwo buzima wifuzaga cyane izo dream zawe. Yes true. Ubu ngiye kwinjoyinga mu buzima bwanjye ubwo buri hard but I'm enjoying niko buzima nifuje kandi ndabyishimiye cyane. Urabyishimiye cyane. Ndanabishimira Imana cyane. Yeah. Okay. Hanyuma rero wenda ndabona abatipe hano barimo banyirukansa bambwiye ati soza. Bakubamuse bakubwiye ati ubu buzima turimo kugira ngo umuntu abe successful ibanga ni irihe? Wamubwira ngo iki nk'umuntu uri mwe mu babaye successful? Kuba successful ni discipline. Yego. Yeah. No kuba uri discipline muri wowe. Kuba uzi icyo ushaka. Koko wa successful. Deja. Uta ufite amafaranga. Mu mutwe uzi intego zawe, goals zawe, ukaba ufite discipline, ni ukuba successful. Kuba successful nagaruka uba ufite inzu, nagaruka uba ufite iyo modoka. No, ni ikintu ushaka kugeraho. Ni ikintu ushaka kugeraho. Ubwo amafaranga abantu batekereza ko ibi ariko Shadi hari umuntu ubudukurikiranye avuga ati wenda nshaka gukora business runaka ariko nta bushobozi. Umuntu utekereza ko wenda afite mind hari abavuga ngo kuba uriho nicyo gishoro ariko bakaba bati na capital nayo hari igihe isaba amafaranga. Umuntu udukurikiranye ari abantu babishinzwe ibyo ngibyo. Abantu bafite icyo kibazo hari abantu bagomba kubigera bakabafasha. Okay, thank you so much. Dusoza nicyo rabwira bari badukurikiranye. Nge mu makubabwira ko mbakunda kandi nibuke ko le 25 hari gitaramo kizabere ku rukundo kizasuka whatever. Hazaba di show everything. Na muntu ugomba gutaha ari lonely. Iki kintu cyo ndakizira. Ubona abantu bataha bababaye ibyo ngibyo ntabwo nabyemera nakwemera nka tana nanjye. Ugaza bose se wabakwira. Chigari. It's okay. Thank you so much. I love you guys. Muza mujye muhorana mufite urukundo. Thank you so much. Thank you so much.